Yesu ashimwe cyane bene data, nongeye kubasuhuza mbifuriza ibihe byiza. Uyu ni umunsi wa 16 w'amasengesho, dukomeje kuba imbere y'Uwiteka Imana Nyiringabo, Imana Nyiribihe, Imana Nyirimbabazi, isumba byose yo kubahwa, yo dukorera iteka. Dushima Imana rero yakomeje kubana namwe no kubarinda. Reka dusenge dusangire ijambo ry'Imana ry'uyu munsi. Mana yacu, habwa icyubahiro bw'ibi bihe byo kuba imbere yawe no kwiga ijambo ryawe. Umugisha umuntu wese ukunze gukurikira ijambo ryawe, umuntu wese ukunze kugendana nawe, umuntu wese ushaka kumva amagambo yawe, maze umucyo wawe umumurikire amenye ibyo ushaka. Kandi uyu mwaka turimo dusengera tuzawubone mu kuboko kwawe kwiza kw'iburyo mu izina rya Yesu, amen. Nagira ngo rero dusangire ijambo ry'Imana tugiye gusanga mu gitabo cy'Imigani. Turasoma igice cya 8, igitabo cy'Imigani ibice 8. Turasoma ijambo ry'Imana tugiye gusanga hano muri iki gitabo cy'Imigani. Dusome amagambo y'Imana dusanga mu bice 8, ariko noneho dusome amagambo make. Iki gice cyose twagombye kuba tugisoma, ariko turahera ku murongo wa 6 tugeze ku wa 10, hanyuma tuze gusimbuka dufate umurongo wa 22, dusoreze ku murongo wa 31. Handitse amagambo avuga ngo, umurongo wa 6: nimwumve ngiye kuvuga ibikomeye, kandi umunwa wanjye ndawubumburira kuvuga ibitunganye, kuko akanwa kanjye kaza kuvuga ukuri, kandi gukiranirwa ari ikizira kuri jye. Amagambo yo mu kanwa kanjye yose ntakiranuka, nta buriganya cyangwa ubugoryi buyabamo. Asobanukira ujijutse, kandi atunganira ababonye ubwenge. Aho gushaka ifeza, mutore ibyo nigisha, mushake ubwenge kuburutisha izahabu nziza. Dusimbuke dusome umurongo wa 22. Haranditse ngo, Uwiteka mu itangira ry'imirimo ye yarangabiye, ataragira icyo arema, uhereye kera kose narimitswe. Uhereye mbere na mbere isi itararemwa, ikuzimu hatarabaho naragaragajwe, amasoko adudubiza amazi menshi ataraboneka. Imisozi miremire itarahagarikwa, iyindi itarabaho naragaragajwe, yari itararema isi no mu bweru, n'umukungugu w'isi utaratumuka. Igihe yaringanije amajuru nari mpari, igihe yashingaga urugabano rw'ikuzimu, mu gihe yakomereje ijuru hejuru, no mu gihe amasoko y'ikuzimu yahawe imbaraga, igihe yahaye inyanja urubibi rwayo, kugira ngo amazi atarenga itegeko ryayo, kandi no mu gihe yagaragaje imfatiro z'isi. Icyo gihe nari kumwe nayo ndi umukozi w'umuhanga, kandi nari umunezero wayo iminsi yose, ngahora nezerewe imbere yayo, nkishimira mu isi yayo yaremeye guturwamo, kandi ibinezeza byanjye byari ukubana n'abantu. Ibi ni ibyanditswe byera dusanze mu isezerano rya kera mu gitabo cy'Imigani. Uyu ninde Bibiliya yita bwenge? Ese ibi avuga cyangwa se ibivugwa muri iki gitabo bishatse kutwigisha iki? Icyo Imana dushakaho muri ibi bihe ni ikihe? Nk'uko maze iminsi mbibabwira, turimo turitegura umunsi mukuru wa Noheli. Ariko nubwo twitegura umunsi mukuru wa Noheli, hari ibintu by'ingenzi tugomba kumenya. Icya mbere tugomba kumenya ni uko Yesu yahozeho mbere na mbere. Rero twarabibonye mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana, twongeye kubigaruka hano mu gitabo cy'Imigani. Bigaragara ko haba mu byanditswe mu mategeko ya Mose, ni ukuvuga nko mu gutegeka kwa 2 twarabibonye mu bice 18 umurongo wa 15, haba mu byanditswe mu bahanuzi, ni ukuvuga muri Yesaya, muri Mika, twarahabonye henshi hagiye havuga Kristo, haba no mu byanditswe bisanzwe, Zaburi, noneho ubu by'umwihariko igitabo cy'Imigani. Ibyo ni ibice 3 by'ingenzi bigize isezerano rya kera: amategeko ya Mose, ibitabo by'abahanuzi, ndetse n'ibyanditswe, Zaburi, ibitabo by'ubwenge nk'iki ngiki turimo dusomamo igitabo cy'Imigani. Hagiye hagaragaza isano iri hagati ya Yesu n'Imana, isano y'ubumana, kandi igenda igaragazwa ku buryo bweruye.
ahangaha twebwe uwo tuvuga ko ejo bundi kuri noheli tuzaba twibuka ko yaje mu isi yambaye ishusho y'umuntu cyangwa se yambaye umubiri w'umuntu ari umuntu, Bibiliya yaratubwiye ngo nuko jambo yigira umuntu abana natwe tubona ubwiza bwe busa n'ubw'umwana w'intama. Bibiliya igitabo cy'imigani cyari cyaravuze ngo mu itangira ry'imirimo ye Uwiteka aranga, kuvuga ngo ibintu byose bitarabaho jye nari mpari. Ibyaremwe byose nta na kimwe kitaremwe, nawe twarabibonye mu migani. Noneho we aravuga ngo nari kumwe nayo ndi umukozi w'umuhanga. Haleluya! Bivuze ngo ni jye yakoreshaga cyangwa se ni jye wakoraga. Izina ry'Uwiteka nirishimwe. Kandi kuko iyo twitegereje tubona yuko mu itangiriro mu gitabo cy'itangiriro Bibiliya ivuga ngo Uwiteka aravuga ngo kurema. Uwiteka yakoresheje ijambo, kandi ku munsi wa gatandatu amaze kurema inyamaswa n'ibiri ku isi byose aravuga ngo tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe. Bivuze ngo Uwiteka arema, hari ibindi biremwa byari bihari ariko yakoreshaga nde? Ni ijambo w'Imana yari nde? Yari Kristo wongera kugaruka ahangaha mu gitabo cy'imigani yitwa Bwenge. Aha rero yitwa Bwenge, urimo uhugura, urimo wigisha. Icyaha ni ikizira kuri jyewe, gukiranirwa ni ikizira. Amagambo yanjye asobanukira abantu babonye ubwenge, aho gushaka ifeza mutora ibyo nigisha. Ni jye nyiri inama nziza no kumenya gutunganye. Nkunda abankunda kandi abanshakana umwete bazambona. Hanyuma akongera akisobanura akavuga ati jye ubundi mbere hose nari mpari. Ni Uwiteka mu itangira ry'imirimo ye yarangabiye. Mu bintu byose bitarabaho jye nari mpari. Hari ikintu numva ashaka kubatangariza gikomeye kiri muri iki gitabo cy'imigani, kuko yaravuze ngo ubutunzi buhoraho no gukiranuka nabyo biri iwanjye. Ahangaha mu gice cya 8 cy'imigani ngo ubutunzi buhoraho n'icyubahiro nabyo biri iwanjye. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ngo muri Kristo Yesu niho ushobora kugirira ibintu uko ari bibiri. Niho ushobora kugira ubutunzi buhoraho n'icyubahiro. Imana yacu itugire neza cyane. Abantu benshi bajya bagira ubutunzi ariko bukaba bw'igihe gito, bukaba ubutunzi bamarana iminsi mike, bukaba ubutunzi batazimukana, ariko nyir'ubutunzi buhoraho ari hano. Nyir'ubutunzi bw'ibihe byose, nyir'icyubahiro ari hano. Ngo nijye muhanga kandi mfite n'ububasha. Hari ukugira ubwenge ariko ukabura ububasha, ukabura uburenganzira ku bintu runaka. Hari igihe umuntu aba umuhanga ariko ntagire ububasha. Usanga umuntu afite ubwenge, yewe ashobora no gukora ibintu bitangaje ariko ububasha bukaba ari ntabwo. Imana yacu itugire neza cyane. Hari igihe abantu baba nta bubasha bafite, ariko niwe nyiri ubwenge, nyiri ubuhanga, kandi akagira n'ububasha. Izina ry'Uwiteka nirishimwe. Ndakwingingira kugaruka mu bitekerezo, guhindukira no kwizera gukomeye, no kuguma muri Yesu. Ndi kumva afite mesaje ikomeye cyane yo kubwira abantu kuguma muri Yesu, ko atari Yesu umaze imyaka 2000 ko atari Yesu umaze imyaka 1000, ahubwo ko ari Yesu wahozeho, uriho kandi uzahoraho. Ko ari Imana yo kwizerwa no kwiringirwa, ko afite ububasha bwo gukora ikintu cyose dukeneye. Niwe nyiri inama nziza. Ukeneye inama mu kazi kawe, mu buyobozi bwawe, ukeneye inama. Yamubwire ngo niwe nyiri inama nziza no kumenya gutunganya. Izina ry'Uwiteka nirihabwa icyubahiro. Niwe nyiri inama nziza no kumenya gutunganya. Ukeneye icyubahiro, ukeneye kubahwa. Nayo nkubwire ngo niwe nyiri icyubahiro. Ubuhanga n'ububasha biriwe. Icyubahiro n'ubutunzi buhoraho biriwe. Izina ry'Uwiteka nirishimwe. Hari igihe umuntu yibaza impamvu atubahwa, ariko buriya kuba muri Yesu bizatuma wubahwa. Izina ry'Uwiteka nirihabwa icyubahiro. Kuba muri Yesu bizatuma wubahwa.
ndashaka kubwira ngo uwo twizeye ntago arimo yiga, ntago arimo kwiga kugira neza, nta nubwo arimo kwiga gukora ibitangaza. Uwo twizeye ni inararibonye yo kugira neza no gukora ibitangaza. Ibyo bintu bibiri arabifite. Izo ni impamvu zigomba gutuma tumwizera. Afite ubuhanga, haleluya, afite ububasha, afite ubushobozi, noneho akongeraho akagira kugira neza, agira neza. Yesu ashimwe cyane, yongera ahimbazwe, icyubahiro kibi kiteka. Agira neza, baririmbye baravuga ngo agira neza bugacya bukira. Noneho akagira neza kandi ashoboye no gukora ibitangaza, izina ry'Uwiteka nirishimwe. Ni ukuvuga ineza umukeneyeho arayifite, noneho akiyongeraho no gukora ibitangaza umushakaho, izina ry'Uwiteka nirishimwe. Urashaka urubyaro, abifitiye ububasha, abifitiye ububasha. Niwe urema, niwe utanga ubuzima. We izere gusa, gerageza wizereho gatoya gusa, wizereho nubwo kaba gatoya. Niwe nyir'ububasha, izina ry'Uwiteka nirishimwe. Ndagira ngo twinjire mu mwanya wo gusenga Imana. Muri umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri dukeneye ubuntu bw'Imana mu itorero, dukeneye ubuntu bw'Imana mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, aho turi hirya no hino muri Afurika, ku isi. Dukeneye ubuntu bw'Imana, dukeneye ubutabazi. Muri uyu mwaka wa 2022 abarwayi bakeneye ukuboko kwiza k'Uwiteka. Muri uyu mwaka wa 2022 abasore n'abakobwa bacu bakeneye gushakana, ariko baraburanye, abeza baraburanye. Umusore mwiza yabuze umukobwa mwiza, umukobwa mwiza yabuze umusore mwiza. Ariko tubaye imbere y'Uwiteka wahishurirwa ukamenya umusore mwiza, uri umukobwa mwiza witonze, w'ikinyabupfura n'ubwenge byose biri kumwe. Wabuze umusore mwiza, hamwe no gusenga Imana, Imana yaguhisha umusore mwiza, ukagira urugo rw'amahoro. Imana yacu itugire neza cyane, haleluya, haleluya. Izina ry'Uwiteka nirishimwe, niryubahwe. Ndi gufashwa nuko uwo turimo tubwira agira neza kandi yahozeho kera kandi azahoraho. Ntabwo tugiye kubwira ushobora kubivamo vuba cyangwa se kudusiga kuko yitabye Imana, cyangwa se kuko igihe cye cyo kubaho kirangiye. Turabwira Imana iriho, yahozeho kandi izahoraho, haleluya. Izina ry'Uwiteka nirishimwe. Hari icyo yakora, niwe ubishoboye, ashoboye gukora ibitangaza. Yariho ari umukozi w'umuhanga. Ndagira nkubwire ngo Imana n'uyu munsi ni umukozi w'umuhanga. Muri Kristo Yesu niho dukura ububasha, niho dukura ubushobozi. Wizeye ijambo ry'Uwiteka, fatanya nanjye, fatanya n'abo turimo dufatanya gusenga ibi bihe. Kuri umunsi wa 16 wo gusenga, wizere ifite ububasha, wizere ifite ubushobozi. Izina ry'Uwiteka nirishimwe. Turagushimiye Mana y'icyubahiro, turagushimira imbaraga zawe nyinshi zijya zibana natwe, turagushimira ibyo wakoze, turakuragiza n'ibiri imbere. Turakwinginga kubw'ijambo ryawe, tuzi kuri nyir'ububasha, ni wowe nyir'inama nziza no kumenya gutunganye. Ufite ububasha kandi urakiza, ugira neza bugacya bukira, kandi uranabishoboye kugira neza kuko ni wowe nyir'ibitangaza. Gira icyo ukora mu ruhande rw'itorero muri mwaka wa 2022, ugira icyo ukora mu ruhande rw'igihugu cyacu muri mwaka wa 2022. Subiza ibyifuzo twashyize imbere yawe muri mwaka wa 2022. Abasore n'abakobwa bacu bashyingirwe, abeza bamenyane, haleluya. Ndasenze kugira ngo uhishure umuja wawe wizeye ijambo ryawe, umutware umukwiriye. Uhishure umusore wizeye ijambo ryawe, witonze, umufashe umukwiriye. Tanga ihishurirwa muri ibihe byo gusenga, utume barota Mwami Yesu, haleluya. Utume barota kubw'icyubahiro cyawe. Ubagirire neza, ubagirire neza Mwami, ubagirire neza, ubagirire neza, ugirire neza Eric kubw'ubuntu, mu izina rya Yesu. Tumiyerekwa riza, amenye ahakwiye kwerekeza urushundura, haleluya. Ndagushimira kuri Imana yumva, icyampa ukanyumva n'ubu, maze ugakora ibikomeye bw'icyubahiro cyawe. Kiza indwara muri mwaka wa 2022, kiza indwara zananiranye.
turashaka kubona ubwiza bwawe, turashaka kubona imbaraga zawe, turashaka kubona urubyaro mu 2022. Ihesha icyubahiro Uwiteka, kora ibitangaza kubw'ubuntu bwawe. Turagushimiye kumvise gusenga kwacu, twizeye ijambo ryawe, kukunda abagukunda kandi ko abagushakana umwete bakubona. Umwete wose turawufite kandi turagukunda kuko ari wowe wabanje kudukunda. Utwihishurire, utwiyereke, icyubahiro cyose kibi cyawe Uwiteka, mu izina rya Yesu, amen.